nagari ukuneka nkuba imana iramutse ibinyije muri wowe ke cyangwa se kabunyiza mu wundi muntu nawe waseka ukabona koko birakwiye kaba tuse aba bana bise famiye yanjye se njyeweho se ntacyo nkeneye imana ikakubwira ati ugomba gushaka kandi koko ukabona nibimenyetso batwumva umugabo ngo do aradodora agaruka atarangije akazi yaracuruzaga ngo niyongera kukubona hano ngo azanyeca ajya kunjugunya ahantu niwacu batazambona ngo ujye umenya kuriya mugore ari inzigo yanjye afuze ngo ndi inzigo ye kuko nari ntaramenye ibintu byo gusenga cyane ngo ngire yerekwa nkuko ese ndi inzigo ye ubwoko bwanjye wenda yababuze nkaba ari bwo nzira ese ndi inzigo ye kwavuka iyo ngiyo nkavuka inyanza ndi inzigo ye gute nese ubuko bavuze ko napfuye sinkihumeka ngo urupfu rwa mama Charlene n'imiterere y'ikiriyo cye n'urugamba rwanjye babyita gasobanuye episode ya nyuma ahubwo ugenda eh ugenda nyine imana ya yanyicesheje inzara mbasha gusonza imana yanteje ubukene mbasha kuba umukene imana yankize mu rugamba rw'inkone ndakubitwa inshyira mu rugamba rw'amagambo n'amazimwe n'ubusutwa n'ubujajwa rw'abantu mbibamo ramubwira ngo hoya ntago mujyana tuririranwa hangaha umwana yaje kurwara arwara bamutegeka kubagwa kumbi nizo mbaraga n'ukugira ngo abangwe abigitamba hitapfa umugabo niwe niboneye koko kwa gikuzimo mbona nibimenyetso nawe bamwatsa igitambo cy'umwana hari ku buturi gusenga ntacyazabona aho kugira ngo umwana apfe azaba ari wupfa nagere kuzima akabona ni heza azaza mujyane uzu muntu utinyuka gufata umwana yabyaye aha reka mbaye kaza none ku byahishuwe TV twizere ko mumeze neza cyane kandi mu mwebwe mwese mukundi ibiganiro tubagezaho yaba bari mu Rwanda bari hanze bari muri Asia bari mu Burayi muri Amerika mwese mwese abantu bari muri Afrika cyane cyane hano muri South Africa mwese mwese tubahaye ikaze ku byahishuwe TV n'ubundi nk'ibisanzwe tubagezaho ibiganiro byinshi bitandukanye tuba twakoranye n'abantu ariko none tugirana n'abantu cyane cyane abakozi b'Imana duhishura ibyahishuwe niyo mpamvu twitwa ibyahishuwe turi kumwe n'umumama musanzwe w'umuzi ku izina rya mama Charlene hari n'abantu buriya bazi izina mama Charlene ariko bataza amazina yawe yandi inyuma kubera izina mama Charlene ryo ryabaye iri star hano mu Rwanda ikaze ku byahishuwe TV murakoze cyane Imana ibaho umugisha umeze neza cyane se ko tuje cyangwa nimbeho umva ni imbeho ntago yoroshye n'umunaniro ariko tumeze neza nta kibazo turi gushima Imana yego by the way wambaye neza nk'umuntu rwose benda kubwira ijambo mu minsi mito mikeya wambaye neza cyane yego nambaye neza no kubera Imana bo tukivuga kuri ibyo bintu by'izina cyangwa se ku kubaza ubundi izina muri iyi minsi hari mvugo imaze iminsi yiharajwe n'urubyiruko cyane cyane bavuga ngo nta myaka ijana ngo nta gikwe tisindohoke abantu umuntu ukoze ubukwe none hari indi imperutse gusokeje ubundi umuhanzi umwe wo muri sekira bonegeze miliyoni zingaya ku kantu warakabonye baravuga ati uriya muhanzi ntatume muteshuka ngo yakoze indirimbo y'ubukwe ntatume muteshuka cyane so bira bintu bibonote iramvugo ntagikwe kuri wowe okay buriya umuntu wayizanye buriya wafite impamvu gusa ntago mba numva ari ibintu bya grave niterimi iba yadutse nk'uwo munsi kuko nuwo abivuze nawe arabizi ko igikwe nyine nawe azagikora kewe oya ndayizi maze igihe ariko nyine mba numva ari ibintu bya burage biraho nuwo abivuze yabivuze adakomeje kandi ndumva nacyo bitwaye kumuntu wabivuze bigaragara akomeza bisu kandi ikomeza usubiramo ikintu buri munsi buriya hari abantu bazi guhinda abantu bagira imihindo ibintu byose barabikuririza bakabigira ibintu birenze nimba ari ugushaka gutwika ntumbaze ariko nk'umuntu uba waravuze kuri ngo ntagikwe uko biri kose afite impamvu yabivuze kandi ntiyarakomeje
kandi naho yaba yarakomeje haruwo yabujije haruwo yabwe haruwo yabwe ngo ntazabukore se ubukwe ubu ashakuba situdo oya nyine abagera ngo yitwikira ibintu byo byose se ko mbona abantu ngo byabaye gutwika eh nta kintu bitwaye kuko nta nababyumvira nta nababikora aba yariganiriraga nawe ubwo yariganiriraga ariko ubwo dukubite kuri cyo ngicyo hari amakuru ngeze kumva avuga ngo mama Charlene yababajwe mu rukundo ndetse biza no kurangira atandukanye n'umugabo babanaga ubu ari ibana abana n'abana be uyu munsi so ubu hari amakuru avuga ko wenda nawe mu minsi iri imbere wagera gutyuka katwereka undi muntu mushaka kuzarushinga cyangwa se mushaka kuzabana ubuzima bwanyu bw'ubuziraherezo dukurere icyo gihe wese nibyo cyangwa ni igihe kirimo gusirikira hano hanze aba bantu wagira ngo baba banyweye kore bajya ngo banyweye urumogi banyweye ku mugongo w'ingona ubwo se aba abantu bavuga n'ese ayo makuru simpe no kubi no kuba bihari nta nubwo ndabirota nta nubwo ndabitekereza so kuri wowe rero aramukuru uvuga ko nyine ngo byaba ari nibanga cyane wabara nabihishe ukeneye gutungura abantu abanyamakuru bazi kuneka kandi nta maneko ineka indi hari ijya abantu bajya ngo bamenye ikiri mu ndiba y'umutima wawe hanyuma bakanyura muri iyo nzira ntago ayo makuru ntawe ari kuyahwihwisa kuko nta n'ibimenyetso by'ibyo ngibyo bihari nta bagabo shomekana nabo cyokora nimba hari uhara zaze kuri kamera nabonye mwese muzi gutuza gutanga ibimenyetso kuri kamera ariko ntago bihari nta nibyo nigeze ndota nta nibyo nige babishakira gutwika kuko iyo wanditse ngo ubukwe bwa mama Charlene urebwa n'abantu benshi n'ese ubuko bavuze ko napfuye sinkihumeka ngo urupfu rwa mama Charlene n'imiterere y'ikiriyo cye ubwo rero ibyo abo nabo bishakiraga amaronko nibakomeze bicururize bibereho ntazagira usonza kubera njyewe ariko ntago byigeze bibaho nta nibihari nta nibyo ujye utekereza wenda mu buzima bwawe ntabyo ntekereza ibikize kongera gushaka n'itegeko ntago gushaka ari itegeko hari ababyeyi njya ntangaho urugero hari abamama babakirisitu hari n'abatari abakirisitu bapfakaye muri genocide yakorewe abatutsi sibyo abo babyeyi ureba imyaka ishize n'ubu baracyari abagore bashima imana biyubatse bateye imbere badafite ikibazo sinumva rero sinumva ibyo bintu abantu bahora bimaje nanga ubukwe ntago ubukwe ari itegeko kuko dufite abantu benshi batandukanye n'abagabo bapfuye cyangwa batandukanywa n'ibyago bitandukanye kandi barigumana ubuzima burakomeza ntago rero mba numva impamvu abantu bose babumva gukora ubukwe cyangwa gushaka abandi bagabo ari ngombwa hari ibindi bintu byihutirwa hari n'ibindi bintu twahawe biruta abagabo hari n'ibivugwa ko wenda tugendeye kuri iki kintu uvuze nubwo tutari twakirebye ariko uwo munsi tuhita tukirebaho hari n'ibivuga ko wenda kuba mwaratandukanye n'umutware wawe wa mbere mu idini musengeramo tutari buze kumenshioning wenda muri iki kiganiro bitemera ko ushobora gusezerana n'undi mu gabo mu gihe wa mbere yaba agihari se nabyo byaba ariyo mpamvu yatuma utasezerana ukaba warabyikuyemo reka rero nkubwire ninde mwana w'umuntu wampagarara imbere akambuza gukora icyo umutima wanjye icyo cyo mwaba mwakishe iryo dini reka nkubwi aho hantu mama muri kurengera rwose uri kumva none se ari nk'amabwiriza cy'amategeko reka nkubwire bundi hari ikintu bita amategeko sibyo n'amabwiriza nta mupasiteri nta torero nta mushumba ushobora kumbuza icyo umutima wanjye ushaka wowe ntabaho ntago umurongo ngenderaho ari uw'idini kuko ngendeye ku murongo w'idini ubu tuvugana bwacya nabukozi kubera ko nubwo babeshyera itorero umuntu bashyiraho ayo mategeko n'uwasezeranye njye sinigeze nsezerana mu murenge sinigeze nsezerana mu itorero muri makeya ngendeye ku murongo w'idini idini ryanjye ryambohora
cyane rwose ntago babimbuza kuko mfite uburenganzira no muri Bibiliya ndabyemerewe sibyo ariko njyewe mfite umuyoboro wanjye unyobora sinyoborwa n'amategeko ya DPR sinyoborwa n'abashumba na discipline yabo nyoborwa n'umwuka w'Imana uri muri njyewe uri kumva ntago rero itorero rishobora kumboha kandi rinamboshye ntago DPR ari iryo torero ryonyine muri make nta muntu wakitambika imbere y'icy'umutima wanjye ushaka ariko njyewe fite ahandi hantu nkora amabwiriza fite n'ahandi hantu mpura nkura amategeko ahubwo abantu nuko baba bashaka kumenya icyo wiririwe n'icyo warariye n'icyo wambariye ntabyo mbabwiye urikuva nababwiye yuko nabyo mbabwiye ntabyo muzamenye urikumva nababwiye ko ubuzima bwanjye n'urugamba rwanjye babyita gasobanuye episode ya nyuma niba yikurikirane nange ndi umukinnyi wa filime turanazandika iyo usohoye episode ni iyo usohoye filime wirinda kubabwira igice kizakurikiraho kugira ngo bazakirebe ahubwo ugenda eh ugenda nyine eh rero nta makuru mbahaye kandi nutwo tugambo baba wihwisa ni n'imitego baba bagenda bagutega gusa nta muntu wigeze ubimbuza fite umurongo ngenderaho kandi umurongo ndi kugenderaho ubu na wugendeho kuva nakizwa iyavuganye nange ngo urashonje nzakugaburira kangaburira iyavuganye nange ngo nzagukiza inkoni iyavuganye nange ngo nzakugira ukuri nkabameze uku hari ikindi navuganye nitabeye izagisohoza abo mu gihugu cy'u Rwanda bakibone izagisohoza kuko ibyiza byose byisi nzi neza ko bizambaho bizambaho imana izanyura mu magambo ikore izanyura mu batabishaka inyure mu batabyumva kandi izakora icyo umutima wagize gute ukunze ariko ubundi ntacyo nashaka gukora ngo hagire unyitambike imbere ntawe nsoza kuri aka kantu kanyuma tugasorezeho twinjire ku kandi gace gato ese umwanzuro wafashe nk'ubu imana iramusikubwiye uburyo inyuzamo ubutumwa bwaye ku bantu nagari ukuneka nk'ubu imana iramutse ibinyije muri wowe ke cyangwa se ikabunyuza mu wundi muntu nawe waseka ukabona koko birakwiye ukaba yatuse aba bana bise famiye yanjye se njyeweho se ntacyo nkeneye imana ikakubwira ati ugomba gushaka kandi koko ukabona n'ibimenyetso Imana yanyicesheje inzara mbasha gusonza Imana yanteje ubukene mbasha kuba umukene Imana yanshyize mu rugamba rw'inkoni ndakubitwa inshyira mu rugamba rw'amagambo n'amazimwe n'ubusutwa n'ubujajwa rw'abantu mbibamo ubwo si Imana ibimbwiye ibyo nibyo byananira ko yampaye ibibazo nkabibamo ibisubizo urumva ari byo byananira kandi we gushaka ni igisubizo rero ariyo nkubwire ikintu ntuvuze Imana unteze umutego w'Imana Imana ko yantegetse kwibana nkabyemera ubwo integetse nibindi urumva nabyanga ntago nabyanga ikindi ikintu cyose cyubatswe n'Imana kigaturuka ku mutima w'Imana kigaturuka mu nama Imana yikoreye ikabikura mu bwenge bwayo no mu bitekerezo no mu mbaraga zayo ikabikuzanira ntangaruka bigira nabyakira kandi nkabyakiriza abiri kuko ubundi iyo ntegeye ku mana uba washoboye yego abantu bana ubuzima mbayemo kuba nibana ni ukubera Imana hatariyo nawe urabyumva atariyo ntago nakibana yego so abantu basobanukiwe ubwo babivuye banamenye nayo ikibuga cyerekeza niba gicuranye cyangwa se kizamuka bayo yajuba reka tujye kuri agaci mu gitonumvikanye inkuru y'incamugongo abanini ku nagiye mbona abahanzi bamwe na bamwe yaba ari aba gospel cyangwa se abasekira abanyarwanda ku mbuga nkoranyambaga abanyamakuru abayobozi n'ibiki bandika ku rupfu rw'umuhanzi w'umuraperi witwa Jay Polly witabye Imana mu gitondo azize uburwayi mama Charlene wari usanzwe uzi Jay Polly umuhanzi ese nkawe wamufata gute warumuzi hiki nka Jay Polly rero Jay Polly wenda najyaga numva izi ndirimbo ze nzishaka ntanazishaka iyo ufite abana b'urubyiruko barazifatisha cyangwa ajya kumva indi filime ya Rocky
hajemo indirimbo muri make hari ibintu wumva ushaka utanabishaka ariko ukabyumva utanabishaka ariko kumva ni ibintu by'ingenzi ntago namumenye cyane ariko indirimbo ze nagiye nzumva kandi nzumva kuva kera uriya rero namufataga nk'umuhanzi ufite indirimbo zirimo ubutumwa ntago yacyatsaga nkabo njya numva yarafite indirimbo zirimo message nicyo gusa narimuziho rero mana nanababaye nukuri sinza ahantu nabibonye kuri stati z'abantu mu gitondo nababaye kuburyo no mu bintu byose niriwemo nabwiraga abantu nti Jay Paul nti this yapfuye yambabaje apfuye akiri mutoya kandi yarafite cyamari abantu gusa umuryango we ni wihangane umugore n'abana ariko nanone biriya bijya bitobera n'isomo ryo guhora twiteguye tumenye ko nubwo turiho ariko hari igihe tuzasoza urugendo imana imuhe iruhuko ridashira wenda mu munsi wawe uri busy ese wagize amahirwe yo kumenya wenda tubwire Jay Paul wari umuzi hiki cyane wenda kuri societe wenda hari ibyo wasomaga ariko hari n'ibyo wasomye uyu munsi mukanya gato wabonye uyu munsi wiri uri busy hari utwo wasomye Jay Paul mu bantu mu bikorwa bye by'umuziki cyangwa se no mu bikorwa bindi byo gufasha bitandukanye yabagamo Jay Paul wari umuzi he apari y'ubuhanzi kuririmba reka rero nkubwire nta handi bura nubwo ubona mbakariya kuri social media nkagaragara cyane ntago njya ngira umwanya cyane wo kureba ibintu cyane hariye kubera ibintu byinshi bimbazwa n'ibintu mba nkeneweho ngomba gukemura ahubwo ikintu namumenyeho kiranshimisha ariko nanone kirambabaza namumenyeho indirimbo yakoze ya nyuma y'Imana yafatajemo na Comfort Ministry yumviseho akantu gatoya ni indirimbo ibwira abantu ngo abantu bafite ubutunzi hanyuma bakabukoreshereza isi gusa bajye bibuka ko hari igihe bazataha iyo ndirimbo biriya bintu byantangaje biranashimisha ariko nza no kumva ko yari umukirisitu yaririmbaga muri mubana akagira na mama wukejejwe bintera umubabaro ndavuga nti nibura iyaza gupfa yarasubiye he yarasubiye mu gakiza akaba gapfiriyemo ariko nanone ndavuga nti umuntu wahimbyira ndirimbo imeze kuriya wagira ngo yarari kwihanurira hanurira abandi akaba wenda yaramaze niyo misi muri gereza wasanga n'Imana ifite uburyo yamwejejemo ikaba yanamucyuye ibyo bintu bibiri rero nashimishijwe n'indirimbo yahimbye ajya gupfira indirimbo ni nziza irimo isomo kuko yatanze urugero kandi rugaragara ariko nanone ndumva nabwira abantu bari abakirisitu bajye bakomeza babebo cyangwa umuntu wese uzi ngo yarasengagarago abyuke koko tujye twita ku iherezo ryacu yego mu ndirimbo yagiye akora ahanini nge narwashaga no gukurikira ngenda nzikurikira hari indirimbo yakoze umwaka ushize ntago nibuka izina ryayo ariko yumvikanye avuga ko we ari umu gospel wa gangster no kuvuga ngo ni umuraperi ariko wa gospel atari wa sekira iyo ndirimbira hari naza kuza kwikumvisha ayo magambo yakunze kumvikana ko ataririmba gose ataririmba sekira ataba mu ruhano rwa sekira kandi ibintu yakoraga abantu bise cyangwa se abakristo muri rusange bayifataga kari bya sekira ariko akumvikana avuga ko ari gospel gangster amagambo aririmba arayo ubuhanuzi arayo kwigisha abantu weho wabihuza ute nk'umukristo nanone ukajya nanone mu kimbo cy'umuntu utari umukristo ufata ko indirimbo za Jay Paul wenda zari seke okay wenda ko indirimbo zishobora kuba ari za gikristo sizo kuvugamo Yesu gusa sibyo ni indirimbo ushobora guhimba uri mu buraya akabuvamo ni indirimbo wahimba ukereka abantu ko kuba nk'urumogi ari icyaha
nayo buraya ibiri gukorera Imana kuko indirimbo zose zigisha abantu kuva mu bibi ziba ari indirimbo nziza ni nayo mpamva abantu bishyizemo ngo nabisinguri ya nuwisi ntago kuba uwijuru cyane ari ugushyiramo Yesu cyane si no gushyiramo Imana cyane ni nabyo nabwiraga abantu ngo gukorera Imana si ugufata Bibiliya ushobora kuba uri umuganga uvura neza ukita ku barwayi uta nta busumbane n'umutima wawe na roho yawe ukabukoreye iki kabukoreye Imana hari inzira nyinshi abantu bashobora gukoreramo Imana ariko nanone kuvuga ko ibintu ari ibya Gikristo ariko ugasanga harimo ubwo uri kubyumva rero gusa ikindi nabonye nuko yagiraga indirimbo zitanga message uhaye umuntu message ukamubwira uti kwigira ikirara nibibi kiragihe ni muri ubwo buryo yabikoragamo kiriya gihe umuntu wigishije ngo va muri ibi bibi ujye mu byiza va mu mwijima ujye mu mucyo va mu gukenyuka ujye mu kurama n'ukuri kose izo ndirimbo haba harimo gukorera Imana kuko umuntu wese ukora ibyiza bari uw'Imana message yatangaga abantu nibabe beza message yatangaga harimo abantu banga abandi mbese agashaka kwigisha abantu kuba abantu beza anabwira abantu babiko bazahura n'ingaruka z'ububi bwabo kandi uko niko kuri niyo mpamvu rero we yavugaga ngo ntago wenda indirimbo ze ari zisi ahubwo afite ubwo uburyo akoramo indirimbo z'Imana abantu bashaka kuvuga ngo nta mana yaririmbiraga ariko nk'uko natangiye ntago abantu ntago kuririmbira Imana cyangwa gukorera Imana ari ugushyiramo Yesu nyinshi no gushyiramo Imana nyinshi hoya kandi nabwiye abantu ngo umuntu ashobora no kuba adakora ibintu by'Imana ariko burya hari n'ikintu ukora abantu bakanaseka twagiye to dukeneye guseka hari igihe to dukeneye guseka ukubona umuntu aririmbye indirimbo urase turatambagaye burya no guseka bifite icyo byongera hari n'umuntu ukora indirimbo ukayumva ukumva umutima uratuje atari n'iy'Imana ibintu byinshi rero byiza ibisetsa abantu ibinezeza abantu byose biba ari ibintu byiza gusa nuko ibyo bintu babigomba guherekezwa n'imbuto ugasa n'ibyo uvuga ari indirimbo yakoze ijya guhura n'ubuzima wagiye unyuramo cyangwa se n'abandi bantu barimo kunyuramo ivuga ngo kugera kure mu buzima ngo nshuti yanjye menya ko atari kugupfa ngibyo ubona cyangwa suhura nabyo ngo ni isomo ry'ubuzima bikubera isomo ry'ubuzima abantu bahita basobanukirwa wenda tutavuga ngo yaririmbaga gospel songs bavuge ngo ubundi gospel se ni iki ni ikintu nyine kigisha ubutumwa bwiza kandi ubutumwa bwiza bugatambuka inzira zose wabunyuzamo pfa kuba ari ubutumwa nyine bwiza kuko hari n'ubutumwa bubi yego so reka twigurukire tugende tujye ku bindi tuzana tunagana no ku musozo w'ikigano cyacu twagiranye gitoya muri no minsi havuga ibintu bitandukanye mama Charlene reka rero tuvugaho kuko uraza kutubwira nyine kuri wowe uko bitekereza hari igihe abapasiteri bamwe na bamwe cyangwa se abakozi b'Imana bamwe na bamwe bakora umurimo w'Imana ndetse Imana ikabaheramo umugisha so ati bakabona amafaranga bakagura imodoka bakajyana abana babo kwiga wenda mu bigo bikomeye donc nta kintu babuze mu buzima bwabo babona ikintu bakeneye cyose uyu munsi mama Charlene arabibona n'urugero nubwo yaba atabibona byose ariko arabibona 90% kuki abantu bahita bavuga ngo uyu muntu agikuzimu abikuri kuzimu ubutumwa afite bukuri kuzimu imbaraga afite zikuri kuzimu mama Charlene we ntagiye kigeze kugera bitewe n'ibibazo wabagamo kera ngo bivemo Imana iguhindurire ubuzima uyu munsi bavuga ngo uyu muntu akura amafaranga ikuzimu cyangwa se akura ubuzima ikuzimu okay ngewe wenda ni ntangira ubu ntibavuga ko mbikuri kuzimo kuko babona ko ibyo kuzimo narabigira bavuga ko mbikura mu bagabo ariko ubwo cyake imodoka na Imana yanyemereye hari imodoka nabwi Imana izampa ifite amatara ireba nk'umuntu hanyuma igahumeka ingendo yayo yabiri kugenda ntiwumve ko ari imodoka ukajya ngo ni umuntu uhumetse ni imodoka igenda mbese nti
ntigende iparapara mu muhanda niba yimpa imana ni yimpa buriya nibwo bazavuga yuko yavuye kuzimu cyangwa nimpa ya etage twavuganye bazavuga ko ariho yanayikuye ibi bintu birababaje ni gute umuntu w'umukirisitu usenga imana y'imbaraga usenga imana ifite ubutunzi bwose bwo mwisi niko twirwa tubivuga usenga imana ishobora byose kuki bafata imirimo imana yakoze bakayitirira satani ibyo bintu ziko maze imisi mbitekereza kandi ibyo bintu bigakurwa n'abakristo ntibivugwe n'abantu bohanze bikavugwa nabo twasenganye ivuga ko izaduha umugisha bikavugwa n'abaduhanuriye nabo ubwabo nkunje hari abahanuzi nzi bampanuriye banyisobiye uri kumva bikavugwa n'abantu bazi imirimo y'Imana bikavugwa nabo yabikoreye ibi bintu ni uguhamagara de satani umugore wambaye neza n'umugabo wamwambitse umugore none hari abantu bavuze bamwe njya mvuga bafite indimi zireshya na karuvati bavuze ngo mama Charlene ngo mama Charlene aratwite ngo ntimubona uko agapo mbona po asigaye afite ntago ari oya ntagapo ngo umugore utagira umugabo ntagira po nk'iyanjye ariko nimureke mbabaze ubu Imana niyo yabuze isabune yo gukarabya abagore bayubaha nka mama Charlene niyitagira amazi niyitagira isabune niyitagira icyangwe niyitagira amavuta bintu so agasuzuguro ibintu byose ikoze babyitirira abagabo ibindi koze babyitirira abazimu ibindi koze babyitirire satani satani niwe ugira amafaranga gusa mba numva nanababaye Satani ni wugira amafaranga Imana ni igira ubutindi. Mbese umuntu Imana yahaye amafaranga bizitirirwa Satani ariko yateje ubukene byitirirwa Imana. Ibi aba barukore bararwaye. Uziko hari ibi binavuga ukajya ngo bahazure umugi. Ibi bintu birakabije. Ni gute bumva ko Imana itampa cyavigo. Nigezweho. Nanjye ngo nkikate. Nizo bita cross country nabonye zihagaze sa 60 no ndumva nta nari yishobora ntunyumvira tuba turi gusaba ibintu byanarangiye hanyuma ni Imana ishobora kugukura mu mukungugu ikakwicazanya n'abakomeye kimwe nuko ari ni Imana igukura ahantu hakomeye igagushyira he mu mukungugu umuntu atera imbere ngura mu pasiteri afite abadayimoni agikuzimu umuntu niyigerera ubukire nguri yagikuzimu kuki ibintu byose babiha imirimo y'Imana bayiha abadayimoni ese Imana yacu ntikomeye Imana yacu ntikora mbese tuzitwa abantu b'Imana nkubona nkubu wa mugore asigara umwibone akubita ibuno hariya agakubita mbese kugira ngo ntahinduke umwibone nuko mbameze nk'umuntu bagegennye nambaye incocera narazingamye ntago nibwo nzitwa umuntu uri mu mwuka ibyo bintu murakabije Imana iyo wayisenze ihindura amateka ihindura amateka kandi igakora ibintu biri buyubahishe amashanire wenda ko tuvuze kuri urwo ruhande nta naho wenda bijya bishoboka ko umuntu ahabwa ibintu cyangwa se ahabwa amafaranga ibikoresho n'ibiki binyuze mu zindi mbaraga wenda twirengagize wenda ku mwuka wande ibyo bintu bibaho ari ku bundo umuntu utarota utumvijwe uterekwa ntakirirwa cimanze nk'ubu hari ibintu nshobora kuvuga kuko nabirose hari nibyo shaka kuvuga kuko nabyeretswe ariko se nk'abavuga ngo umuntu agikuzimu baba babyeretswe baba babirose baba babihanu n'ubuhanuzi cyangwa ni yamaranga mutima y'ururimi bananiwe kugira gute gutegeka ababifite ababikura mu zindi nzira njyewe ndabizi ko babaho hari n'umuntu nigeze kwibonera amaso yanjye aramubona wajyaga iyo ngiye piriye ikintu yapfuye n'abadayimoni ni igitambo bamwatse cy'umwana we arakibura ibyo bintu narabyirebeye nkimara gukizwa n'umugore yarankundaga cyane akankunda ndaka nuko agakene aba mu gipango ariko atasohoka muri icyo gipango hanyuma akajya nkunda umugabo we yabadahara akampamagara ngo ngwino nsuri rero njyewe kuva nanakizwa nari mfite imbaraga z'Imana ziri muri njye rero uko ujye gusora umuntu uri umukirisitu wahavuga senga noneho nasenga ibintu byo bigahunga banasimbimenye noneho ndahajya rimwe ndahajya bwa kabiri kumbi ndahagera umugabo akamenya ko nahageze
umunsi umwe akimara kugenda umugore arampamagara njyayo twari duturanye njyayo nkimara kujyayo uwo mugore rero wahishije nka saa tanu amaze kugaburira abana twiyicariye mu cyumba cy'abana tugiye kumva twumva umugabo ngo do aradodora agaruka atarangije akazi yaracuruzaga agarutse umugore ati ndapfuye mama Charlene araje umubeshye ubwoba buramwica nanjye numva uruhurumvuyeho umugabo abarinjiye ahita ndeba gutya uruwahe ntinduwaha haruguru weje hano kumara iki andeba atya ni naje kureba uyu mumama ngo hitusohoka vuba kandi ntuzongere kugaruka hano narirukanse sigefunguzo z'urugo ndirukanka ubwoba buranyica kuva naba habagaba bagira amahane nari mbonye igikoko ndirukanka hanyuma ngeze mu rugo yaje kuzimpera umukozi arangije yaje kumpamagara aramwa ngo umva mama Charlene ngo umugabo wanjye yambwiye ngo niyongera kukubona ubwo arari kumbwira ibyabaye ngo niyongera kukubona hano ngo azanyica ajya kunjugunya ahantu niwacu batazambona ngo ujye umenya kuriya mugore ari inzigo yanjye avuze ngo ndi inzigo ye kuko nari ntaramenye ibintu byo gusenga cyane ngo ngire iyerekwa nk'uko ese ndi inzigo ye ubwoko bwanjye wenda yaba buze nkaba ari bwo nzira ese ndi inzigo ye kwavuka iyo ngiyo nkavuka inyanza ndi inzigo ye gute birancanga ariko nyuma naje kumenya ko ndi inzigo ye iyo nasenze fite ibyo nahungabanyaga kumba umugabo saro yabo ntiyayinjiragamo umugore saro ni cyumba cyabo yari yaragikinze yarakimukuyemo basigaye barara mu kindi cyumba byari ibintu bikomeye aza kwiyoberanya ngo arakijijwe ari ukugira ngo akomeze akore ibintu by'ubukorikori nyuma rero wa mugore yaje kugusenga arabihishurirwa Imana irabimwe Imana iramubwira ngo umugabo wawe agiye kuzimu umuhanuzi aramuhanurira aramubwira ati mva kuko yarabimbwiraga nubwo ntari nkijyayo umuhanuzi aramubwira ngo dore saro yawe ntujye yinjiramo niho umugabo wawe anyura agiye kuzimu arongera amubwira ngo icyumba mwararagamo ntukikibamo aramubwira ngo igitetenge bakuzaniye cya superi baje kukiguhemba wabyaye ntiyakikweretse akagisubiza mu cyumba umugore asanga nibyo Imana iramubwira ngo umugabo wawe ajye kuzimu arashaka gutamba igitamboho uriya mwana wanyu Imana ikintu cyambabaje nuko umugore yaguye akaba atagisenga ibintu Imana yamukoreye biteye ubwoba muri make ngarukya hangaha igihe cyarageze Imana iramubwira ngo dore arashaka kuza gutwara umwana ngo akubwire ko ari bumugufashe ku kazi ariko ni ukugira ngo agende mutambeho igitambo umugore kuko yari abizi ko kumugabo aramubwira ngo shere ndashaka nk'uyu mwana njye kumutembereza mwiriranywe yibuka ko Imana yamubwiye ngo agiye kumumwaka aramubwira ngo hoya ntago mujyana tuririranywa hangaha umwana yaje kurwara arwara bamutegeka kubagwa kumbi nizo mbaraga n'ukugira ngo abangwe abigitamba hitapfa turasenga nziko mubamufashije gusenga ndimo turasenga duhagarika kubagwa turasenga duhagarika ubwo burwayi umwana yarakize no kubagwa birahagarara bihagaze rero ubukene butangira kuza kuri uwo mugabo kuko bamwatse igitambara kibura yari umugabo ufite ibintu hirya no hino cyokora yaje gusara iyo nzu turagenda turayisengera mu byumba hose barakingura turasenga twirukana imbaraga mbi n'inzu ubungu birimo abapangaye umugore nawe yaje gushaka undi mugabo arakomera bumukira uteye ubwoba ntiyikoraho ubu nta n'inyanyereka ariko yaje Imana yaje kumwereka kugira ni ariko umugabo niwe niboneye koko kwa gikozimo mbona nibimenyetso hari nabandi rero bajyayo ngewe harundi ntavuga wenda shaka kuba ngewe harundi niyiziye nawe bamwatse igitambo cy'umwana ariko ubu turi gusenga ntacyazabona aho kugira ngo umwana apfe azaba ari wupfa nagere kuzima akabona ni heza azaza mujyane uzu umuntu utinyuka gufata umwana yabyaye ngenda muzi yenda ndabizi narabyiboneye hari umwana ndi gusengera muri iyi minsi nawe umubyeyi we yamutanzeho ikuzimu ngo abone icyubahiro abone igikundiro n'amafaranga
ibyo byose tugenda tubimenya tukabona ibimenyetso kuko bira bintu iyo uri mu imbaraga z'Imana ugasenga bivuga aho byaturutse ni runaka wadutumye ibi nibi bikamena amabanga ubwo rero kugira ngo ibaze kugira ngo wice umwana wabyaye kugira ngo ubone amafaranga barahari ndetse ubu ni nabeshi kandi baba no musengero umuntu rero naramuhamagaye ndamubwira nti barakubeshya uramwana ntago uzamubona ndabarabizi kubiza arabizi arabizi yamuhura se mvuga oya uwo mwana afite uburyo nabimenyemo hari ubundo hari ukuntu ubundo umuntu murya mbushe yewe kamurya mbushe nta video nta audio ukamuhamagara gato tumva aho ushaka kumujyana ni wowe uzabanzayo umwana ubyirutse urubyiruko ufite ikintu amarira igihugu ukajya kumwica ngo ubone amafaranga wapfuye se we bakaguhamba ukagenda mu kimboke namubwiye nti wowe uzapfa baguhambe ugende mu kimbo cyuri ya mwana ushaka kwambura ubuzima ubwo rero abantu bakwiyemo isomo ikindi cyakabiri ubwo abantu bareke gutoteza abakozi b'Imana ko bamwe ntibayakura ikuzimu kuko nk'ubu ngubu ushobora kuza kunsengera naba afite nk'ibihumbi 50 by'idolari nkabiguha cyangwa se nk'ibihumbi 100 amafaranga angana gute cyangwa se gutya na gutya nkayaguha ariko utaye kuye mu zindi ngeso cyangwa se utaye kuye wenda kwa Satani so abantu bagomba kubimenya kuri simfe nayo mazo sibyo Imana yikubwiye ngo nzaguha iguhera mu bantu kuko burya abantu bavuga ngo ntibatunzwe n'abantu nta muntu kwisa udatunzwe n'abantu umudogiteri atunzwe n'abantu avura umucuruzi atunzwe n'abantu bamugurira pasiteri atunzwe n'abakirisitu bi sibyo nange mu rwego ndimo ntunzwe n'abantu nta muntu numwe udatunzwe n'abantu ufite ubucuruzi abantu ntibakugurire ntago wunguka Imana yivuze ngo nzakugaburira inyura mu bantu yagoha igishoro ugacuruza wabagiriraho umugisha bakakwikundira rero umuntu ashobora kwicara akavuga ati nguhaye iki nguhaye imodoka nguhaye inzu byose burya niyo guhaye ninzira Imana iba yanyuzemo nabwiye abantu ko abantu ari umushinga w'Imana iyishaka kukuzamura ikoresha abantu yashaka kukumanura n'abantu iyo kubwiye ngo nzaguha akazi n'abantu ikoresha iyo kubwiye ngo uzamamara n'abantu n'ubu nanjye ndi kugenda namamara ikoresheje abantu ubuse mwebwe ntimwaje gufata ibi biganiro kandi kindi aba bantu nimba baragiye kuzimu hari ibyacu bagiye kwangizayo naho bajyayo babashaka wiki runaka hagiye kuzimu ese yagiye kugikuzimu hari ticya kwaka ubundi nimba bajya ni kuzimu babahaye amahoro barababaza iki ko aribo ni Imana yabo hanyuma abangaba tusoza kuri aka kantu abangaba babivuga cyane cyane bavuga abakozi b'Imana aba evangeliste n'ibiki aba babivuga ubona nyine babikura he nishyari nuko batabifite nuko wenda bagiye babasengera mwe mugahirwa bo ntibahirwe cyangwa se nuko Imana itari yabasubiza ubona mwe nyine biterwa n'iki kwa ngewe rero ikintu nabonye kiza n'utwo tugambo ni umwuka w'ishyari kuko hari n'umuntu wicara ngo nge sinaba umustari mama we ni he biri yandikisha se umuntu akaba umustari sinabonye hari nabo bigerageje ngo barebe ko baba bisubiye bakajya kwiyicara bati ari ahantu sinza hasubira ni ishyari abantu benshi bagira ishyari kuko atari ishyari naho umuntu yaba gikuzimu wakicecekeye hari ubwo yagukosomye naho umuntu byaba bigenze wakiturije ikikwereka ko ari ishyari nuko nabavuga ngo abo bagiye kuzimu nabo babonye inzira ijyayo bajyayo bakabigira kuko ntibafite agakiza karuta akabandi nabo bavuga ngo mama Charlene atunzwe n'ibigabo namwe mubibonye kwari uko wenda muvuga ngo ni ibigabo ntago rwose mureke mbabwire ibyo bigabo nawe uzi ahantu bituruka bikagufata neza nka mama Charlene wagira gute wabyemera muri make abantu buzuye umwuka w'ishyari kandi ishyari riragutegeka rikakuvugiramo rikakuvugisha amangambure ku buryo hari amagambo abantu bagira ishyari basohora ku buryo badashobora no kubasha kuyagarura biriya bintu rero ni umwuka w'ishyari ni umwuka w'ishyari niwe wateye abantu b'Imana umuntu mudatikanyije umuntu mudaturanye mu gipangu umuntu mutiganye mutacuruje hamwe mutaririmbanye mutabanye muri nyobozi ujya kumwishyiramo gute ngo umwikome wirirwa uvuga ngo yabikuye aha yabivanye hano yabivanye hano ikintu rero kibihagarariye ni umwuka w'ishyari kandi kindi babagira ngo babaze imitima yabariye kwimuna kubwiye ngo gikuzimo kandi uziko simpe no kugikuzimu
utararenga n'umupaka bibabaza umutima wawe ukumva urababaye iyo bakubwiye ngo ujya mu bagabo wakibuka ko nta bujyamo bigutera intimbo ni nimwe mu nzira z'abadayimoni zo kugira ngo bajye bahora bahangayikisha umutima wawe so tugana ku musozo rero tugana ku musozo ari ikiganiro mperutse kureba marizoma ntago nigeze nyidownloadinga kuko umuntu wayize ko kiri bugume kuri YouTube ntikihave ariko naje gusubira rero ndakibura ngira ngo nkere ku mupasteri twese turi kumwe w'inshuti yanjye ariko icyo kiganiro cyari gifite teme ivuga ku bigendanye n'ubutinganyi buri mwitorero cyane cyane mu madini bwatangiye kusa nkaho bufata indi ntera bakakubwira ati twavutse tumeze gutya ati ntabwo dushobora kubivuga umuntu umwe agatanga ubuhamya akavuga ngo njyewe nagiye gusura kanaka ngira ngo dusengane ariko twaryama nkabona gutya na gutya biragenda gutya na gutya nkamwishisha nkamwirinda nkagenda iki kintu we nubwa mbere ucyumvishe ese usanzwe ucyumva ugifata gute mu itorero okay ubundi itorero riba mwisi ni itorero ariko ryubakiye mwisi kuba itorero rero ryubakiye mwisi babishatse kuvuga ngo nibyisi byemerewe kurijyamo kuko isi nisi satani uramara yuko ukomeye ajya guhanurwa mwijuru baravuze ngo ugwiriwe n'ishyano wasiwe kuko manukiwe no mobi bishaka kuvuga ngo nubwo ari itorero ariko riri mwisi rigomba kuba mu businzi rigomba kuba mu busambanye rigomba kuba mu butinganye kuko ubikora turi mu bwami bwe ari we satani ibyo bino rero byo butinganye abantu benshi barabikora kandi bakabikora bari mu nsengero bari mu makorali bavuga imana bafite imidugudu babamo njyewe nagiye mbibona kenshi nk'ahantu nagiye nigisha ni umwuka ukomeye kandi ikintu kibabaje nuko n'abawufite ari abantu b'imbere bafite niyo mirimo bakorera imana bamaze kwatakwa ariko umuntu ufite uyu mwuka aba yaragize intege nke zo gusenga kuko ngo bene uwo mudayimoni nta kindi kimukura musibye kwiyiriza ubusa no gusenga kuba wakinjirwamo n'umudayimoni uwo ari we wese akagukoroniza amaraso ya Yesu hari n'imbaraga za Yesu zihari ni nk'abantu baza gukizwa batabishaka kubera yuko ni gute se wafata mikoro ukaririmba kandi uri n'umutinganye ntibikubabaze njyewe buriya nabanza nkanarambika hasi mikoro ndo muvuga butumwe narambika hasi bibiliya nkabanza nkajya gushaka imana nkarira nkaboroga bavuga ko ariko bisanze ngo bagomba kubaho gutyo muri ubwo buzima ntibabangamirwe bagahabwa agaciro nk'abandi yego okay uko biri kose abantu bakoze biriya byaha bibiliya ntago ikunda ubutinganye uburenganzira bazabo barekere baranashyigikiwe mama ariko umuntu wese udashyigikiwe n'amaboko y'Imana ntaho abari none se nimba yumva ari umukirisitu akaba niko yisanze ni gute nimba uri umukirisitu ushobora kwisanga uri umutinganye hanyuma wakizwa ayo maraso ya Yesu akagusiga cyangwa imbabazi z'Imana cyangwa imbaraga z'Imana zikagusiga uko waruri cyo gihe rero va mu bana b'Imana usange bene wanyu babatinganye kuko bafite amashyira hamwe ibyo rero kuvuga ngo ngomba kuba umutinganye nkaba n'umukirisitu biraha bintu nuze nzakuruka niberure basohoke bajye banatanga n'ibiganiro ko aribo bamere nk'ababahungu kuko bari abahungu ngenda bakunda bari abavuga ngo turabatinganye bakabyerura turanabasengera tukanabasabira tukanabagira inama tukabigisha kuko bareruye ariko wibaza umuntu ubikora uri mu rusengero atanabyerura ariko nyine iyi ikibyimbo utagikanze ngo kimene ukuremwe amashyira kiranuka kikabura hanyuma kikavamo kanseri icyaha rero ni urupfu nibaguma komera gutyo bazapfa babura ubugingo kandi barabaye mu nsengero nyamara usange bari yaberuye bakabivuga ko turibo usange n'Imana ibagirira imbabazi banakizwa Tugana ku musozo uyu munsi ufite chano yawe ya YouTube reka mvuge shene kuko ibintu bya chano byabaye chano hano hanze reka nivugire shene ya YouTube hari ikintu kize kuvugwa muri ADPR mu minsi yashize ntago bacyo officialize ariko
basaga nkaho barimo kugenda babwira amwe mu churches ama igrize ama adeperi imidugudu runaka babwira bati umuntu ufite YouTube ntago yemere kwikoresha abantu ntago bemere kujya kuri YouTube ari abakristo wa ADPR beta ko baza kuzacu kuri YouTube yacu channel ya ADPR icyo kintu wowe sasa mu masharirene uyu munsi ufite YouTube channel yawe imaze kurebwa ari total views cyangwa se viewership yayo ihagaze hafi nka miliyoni imwe n'ibihumbi 300 ubu uri buze kuyireka bibaye ari byo ntabwo ibyo ngibyo ADPR yabivuga nta nubwo ariko yabivuze nuko basohora itangaza abantu bakabifata uko babyumva kugira ngo bakomeze gutanga byacitse zabo bavuze ko umuntu ugomba kuza kugira ibyo avuga ku macano agomba kuza akabanza kwaka icyemezo kandi nawe uri umuyobozi simpe no kwaka icyemezo hari abantu mba numva batazongera kuvuga byiteka kuko ibintu ADPR yavuze byari iby'ukuri hari umuntu uza kuvuga ukavuga uriya nuwahe koko uriya turumbutse hehe ese avuze iki buriye mbese ubona byari bimaze gukabya kuba rero baravuze ngo bajye baza baka icyemezo ntakosa bakoze kandi kuba baravuze ko abantu bafite amacano bagomba kuyamurika wenda bakanaganiriza abayobozi n'imikorere yabo ntakosa bakoze njyewe ikintu niteguye ntago bashobora kumbwira ngo ninyihagarike nzi neza ko kuri cano yanjye nta busutwa bubayo ni nayo mpamvu bana ari njye ukunda kuyikoreshereza nta busutwa bubaho nta bantu baza kuyihanganiraho hageze n'umuntu uvuga cano yanjye ninjye yabahiga tu ninjye yabahiga dorahondi kuko simba mbuza abantu nashyiraho ariko usanga n'uwitwa ngo ni umuhanuzi ibyaje guhanura arimo arabeshya ibyo yagiye gutoragura ibyo yararuje nawe ngwaje kwamamaza ngwaje guhanura ugasanga ni ibintu bishamva ni ibintu bibi ibintu rero bakoze babikoze kwera umubabaro w'ibyo babonye kandi biri gukorwa n'abahanuzi bo muri ADPR n'abavuga butumwa bo muri ADPR biriya bavuze baramutse kubishobora si ibyo ko bigoye njyewe nta kintu bintwaye kuba najya ku bayobozi banjye barabizi nabo barabizi ko mfite cano kandi barayikurikirana ntago bigeze bavuga ko bazihagarika kuko nta nibyo bakora ubwo se bandega iki njye nta kintu warega cano yanjye ntangaho ijambo ry'Imana ngatangaho ubutumwa sindwanye igihugu sindwanye itorero nta n'umuntu ndahagurukira ngo mukore w'inkuru ngo ngire njyewe ashobora gutwika ariko singire uwo ntwika nkitwikira ariko singire uwo ntwika ariko abandi bo baratwika bakanatwikana rero abantu batwika bakanatwikana muzashya namwe mujye mubika umuriro muzishyiramo namwe ubwanyu ari njye amakuru nkurura nuko bavuga ko ubutumwa mwigisha akenshi baba bufite agaciro bufite n'akamaro ariko bakavuga ngo why not mutabuzana kuri YouTube channel yacu ya ADPR nyine n'ubundi nyirizina so icyo kintu bakigusabye wowe bikaba ngombwa ko nyine uburiye butuma utanga kuri channel yawe ya YouTube bikaba ngombwa ko ewan ubuhagarika ubuzane kuri ADPR ko ntago babikora kuki se bumva ko na oya mwibabeshya nimugahimbira itorero ryanjye numva ndi umukri wayakuye se muri ADPR cyangwa nibyabyuka byaba abantu nibyuka umuyobozi wa ADPR yasohoye yewe ntago nakuye mu bantu buhanze njyewe namakuru nakuruye nyakuye muri ADPR oya amakuru yagiye ahabona ntago ari uko ngo kwavuze kandi nta n'umuntu wadusaba kujyana ubutumwa kuri ADPR nta wadutumiye ngo twange kujyayo ukaba ukeka ko ariye mpamvu batafashe itangazo ngo baryandike baryofisiyalize bakabicisha mu midugudu imwe n'imwe ibyo ngibyo ntago mbizi nzi uko buri midugudu yose itangazo ryarasohotse impamvu rero nanjye nkubwira nti yari amakuru mfite nta mudugudu n'umwe ayo matangazo ataciyeho ku cyumweru ya ADPR kandi ntago bigeze bavuga gutyo kuko n'ubu iyi saha nshatse najya no muri biri wacu nkarireba ni itangazo ryasohotse kandi n'ubwo buryo kandi njye wise itangazo ryose ryasohoka nta bwoba mfite umuntu ushobora kwitambika imbere y'ubutumwa ndi gucishaho ni njye yaba ari guhiga kubera ko ubutumwa bwanjye nta nenge bufite nimba nta nenge ushaka ko mfungira iki icano yanjye nubwo ibyo babivuze
Okay, ubwo njewe ubwo we rero sinzi ushobora kuri kugendera kuri yatangazo rya mbere ribwira aba nana kubwira n'umuntu byaturutse kugira ngo barishyire hanze ariko nge navugaga irya kabiri. So rero funga macano. Oya nta no wabivuga ibyo nta wabikora ubwo se ninde wahagarika mama Charlene official ni official nyene nka kinitwaye ikintu ngomba kwirinda ni ibintu byakangiza itorero bikangiza societe nyarwanda bikangiza igihugu kandi nange ntibimbamo kuko njye wo murimo wanje nuwo kubaka ariko buriya rwose abo ADPR bifitiye ubushobozi igaca n'abantu ku maca no Burundi gusa ntibabishobora bihangane byaba ari byiza ariko hari ibintu babiteye iseseme biteye n'ishozi nareba uri umupasiteri isoni zikakwica noneho yabagiye kuri kamera ndumukristo ndumwadeperi ye baba data we wareba ibintu by'ubugoryi yavuze wareba ibintu yavuze ukabona birababaje ibyo rero byabateye ikibazo bituma wenda bafata iryo tangazo kuko nange ubwanjye hari ibyo ndebo mubabarukanyica munakaza ati ndumuhanuzi imana irantumye mukanya gatatu habwe se bira bintu bijaguye koko imana ni umusazi imana ni umusazi imana nta bwenge igira uri yatumwe ni imana ni ryangombe ni yihe mana hari ibintu biba bikabije pe bidakwe kuzana kuri kamera. So tugana ku musozo rero ufite ubutumwa waha abantu bagukurikiye bakunda mama Charlene bakunda ibyubagezaho bakunda ubutumwa ugenda ubagezaho ndetse unatubwire n'iki imana gushyize muri iyi minsi hari abantu barimo gupredicting bakavuga ngo kuri natwe twarayibonye ijya kuza ariko nanone hari ikindi kintu kigiye kuza ngo kigiye kwibasira isi cyangwa se imana ibikwiye Burundi bigiye kugenda gutya na gutya. So gira ubutumwa utanga ariko nanone usoreza no kuri ako kamba ubutumwa natanga nuko buri wese yacunga izamurye umuntu wese aho ava akagera guhera kuri nge nacunga izamurye kuko imana ijya kuduhamagara ntitwaje dufunze mu ikarito imwe nta nubwo nitunagenda tuzagenda twafunzwe mu ikarito imwe ntago twaje mu ipaki imwe ye ni mu ipaki imwe aha bitewe nuko rero ikirere cyari kimeze nabi cyane bitumye twari twimura ibyicaro kugira ngo tuze ahantu tutari buze kugira ikibazo bitewe n'iki kirere nyine kuko tutakigenga ntago tukigenga. So mama Charlene wari urimo kudusoreza ugira ubutumwa utanga cyane cyane ku bantu bakurikiye iki kiganiro ariko nanone unatubwira ubuhanuzi Imana igushyizemo muri no minsi cyane cyane ku bya corona. Nicyo narindimo kubabwira nabwiraga abantu ngo ikintu cya mbere nuko buri wese acunga izamurye ntudindizwe na mama Charlene ntudindizwe na runaka ntudindizwe n'ibyo wumva ntudindizwe n'ibyo ureba uzajya mu ijuru wenyine sinjye uzakujyanayo na ntuza si uzakujyanayo kuko abantu murangariye mu bandi murangariye mu bandi wirengagije ko buri wese yakatishije tike ye kuri tike yanjye n'umwana wanjye Charlene sinzamushyiraho kuri tike yawe sinzagushyiraho buri wese azabazwa ibye tuve mu baguye tuve mu bapagani tuve mu bibera mu isenge abantu barakanuye bameze nk'abasinzi ducunga izamu ryacu ikindi wowe nubona abantu atari beza ujye uharanira kuba mwiza nubona hari ibintu birimo birapfa ujye uharanira kugira ibyo ukiza wowe ushoboye ubutumwa nahawe navuga ngo nta nubwo ari bushyashya cyane nuko imana yarambiye ngo igiye kunyura mu bihugu byinshi bitandukanye kubera ko ngo abantu bakabije kuyigomera no kuyigomekaho ngo kandi buri gihugu ifite uko izahatambuka buri hantu hose ifite uko izahatambuka hari ikintu igiye gukora kimeze nko gukangura abantu bakibuka Imana imbwira ko abantu bakabije kugira gute kugomera Imana kandi bakomeje no kureka Imana ibyo kuvuga ngo COVID-19 iyi COVID yaje Imana yireba kandi ubwo Imana yaje Imana yireba nuko ifite icyo yashakaga gukora gusa abantu ni mutagarukiraho mugeze ngo mwibuke Imana abaguye ngo mubyuke abantu mureke ubugome musengera abantu mwige kwisubiraho nagiye mbibabwira ngo iyi ni COVID-19 hashobora no kuza COVID-50 ikintu cy'ingenzi dukuye gukora ni ikihe
nicyo kubana neza n'Imana tukabana neza n'abantu tukaba abantu beza. Hanyuma ikindi nshaka kubabwira nuko Imana yambwiye ngo nikongerera isegonda ikakongerera umunsi uyu mwaka ujya gutangira ikakongerera icyumweru ikongera ukwezi ikongera umwaka ngo nta kindi bitumye imyaka yawe yiyongera nukugira ngo utunganye ibidatunganyije. Imbwira umuntu Imana irinda. Umuntu Imana irinda ni umuntu yifitiye umumaro. Umuntu Imana irinda ni umuntu ugomba kugira ibyo akemura. Imana imbwira ko abantu hari abantu bajya bakenyuka, hari abantu Imana ijya yambura ubuzima, ba bantu bananiwe gutunganya ibidatunganyije, ba bantu badakorera Imana kandi bari bakwiye kuyikorera. Numva imyaka Imana iduhaye si iyo kurongora no kurongorwa, imyaka Imana itwongeje si iyo kubaka ama etage, imyaka Imana itwongeje si iyo kubyara abahungu n'abakobwa, si iyo kurya tugahaga, si iyo kwambara ibitenge tutarambara, si iyo kuba abastare, si iyo kuba abantu barenze, itwongereye imyaka kugira ngo dutunganye ibidatunganyije kandi dukorere Imana. Iyo niyo message nabaha, mbabwira ngo buri wese nabe maso kandi tujye twibuka umuremyi wacu. Reka tugushimire cyane. Nanjye ndabashimiye. Yes. So, namwe mwakoze kudukurikira ku Byahishuwe TV, ni ikiganiro cyiza cyane kirekire twagiranye na mama Charlene. Imana imuhe imigisha myinshi, niyo tumwifuriza. Hanyuma nawe ndagushimiye ko wagikurikiye cyose ko cyakabaye kandi cyagize aho kigukura naho kigushyitsa. Reka tukwifurize kugira ibihe byiza, niba utarakanda subscribe nyamunayikande. Hanyuma na mama Charlene akeneye inkunga yawe. Mama Charlene official. Sinzi niba mbivuze neza. Nibyo, nibyo. Mama Charlene official, genda kandi subscribe kugira ngo nawe umuhaye inkunga yawe. Nge nitwa Ishema Christian, ibihe byiza, mwakoze kudukurikira.